imibonano mpuzabitsina mu gikore oya ariko ikigi heka nayo nayo bayireka oya nayo biraryoha oya oya ikiraho ariko se buriya ibi ni ibiki yabaza mu ADPR murabwira abantu ngo biraryoha biraryoha nyine uzikuru mu ADPR goma yo uzikora rungu bari gutumye mnongera nkabitekerezaho ye baba we hari amasegonda ameze nkari 30 barayanyu nabuze ikintu ariko we nge burangira nibaze umuntu ari nka bura mwa bura buryohe bwa buri munsi bwa buri munsi twaza saka twarabaye ibigoro ni mwijoro gusa uzi kuba wumva neza amashuka akakurura amashuka ari ubushuka bwa turuwasa bwacika bukaburangiza inzara mana nyine uba wumva uri gukoreshwa n'ibindi bintu utamenya akujyogoza amasha wa mana uraremwa ari ibintu imana yaremye igenda ishyiraho akitsona n'urugero nta mugabo ufite ukaryamana n'umugabo w'abandi cyangwa ufite umugabo w'abandi ninde w'abandi ninde hari icyapa kiba cyanditse ku muntu ngo uyu mugabo ngo ni warunaka abagabo bose ni abacu abagore we uruwande harya warasezeranye nesumbu uri kumwe umugabo wawe umuha nkaho wagira ngo urimo uraterera inyoni ugasanga undi mwana wabiteguye we ubanza no kumushyiramo waguze GBL nta GBL uzi unagura GBL uraho ngawe yaguze GBL kugira ngo adasakuriza abantu noneho byo ibintu bibera muri cyangwa no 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 reka mbabwire uyu munsi turi kwa gatanu umugabo we nadatwa mu gitondo ngaye araba ari muri pull up bro none se umuntu arya pull wenyine abari yari ari abana bazi gusheka igabagira ngo ufite umugore uhumura isuku igendana no kutiyitaho ikindi kutamenya gukora izo nshingano bagukoreye ubwo ni ukuryamana nizo se oya hari ukuntu nase ubu ukazajya wari urugendo ugaramye umeze nk'ikijumba noneho rero nta no kuvugana no kwerekana ko ibyo uri gukorerwa byinda bigushimishije umeze aho nk'igitumbo utegereje ngo babirangize ngo ujye guhata ibirayi bro ubirakurangiranye